നിരുവെന്നേസ ഹല്ലേലൂയ ബഞ്ചു കുസുസം ഗിസനർജയസ് amazina yanjye nitwa Uwizeyimana Jean d'Amour nkaba mpagaze aha ngaha nkaba mfite ubumuga bwo kutumva sinavuge ariko ndahamya neza yuko turi bubashe kumvikana mbanje kubashimira mwese ko mwemeye yuko nanjye mbona umwanya wo kuba mpagaze aha ngaha Imana ibahe umugisha mu by'ukuri njye uhagaze aha ngaha navutse mu muryango mvuka ndi umwana wa mbere mvuka ntumva sinavuge ariko mu kuvuka kwanjye haje kuza kubaho ikibazo cy'uko ababyeyi banjye batandukana kubera ko nari mvutse nsa nkaho ntameze nk'abandi sinumvaga sinanavugaga papa wanjye biza kuba ngombwa yuko atandukana na mama kubera njyewe ariko nshimye Imana yuko nkiriho mu by'ukuri ntabwo biba byoroshye ndanashima Imana yuko hari abantu bake muri mwebwe abantu bamaze kumenya Yesu babasha kutwumva bakabasha kutwakira uko turi kaba ariyo mpamvu imwe mu mpamvu mpagaze aha ngaha kandi ndashima Imana yuko Imana yambabariye nkaba nanjye naramenye Yesu biragoye cyane kuba umuntu avuka atumva ntanavuge yagera muri sosiyete nabyo bikabisa nkaho bibaye ibibazo bikaba imbogamizi ariko ndashima Imana yuko yabashije kubana nanjye ikabasha kunyitaho natangiye amashuri nk'abandi bana nanjye mama yakoze uko ashoboye kose nubwo papa bitabaye neza ko bagumana kubera njye ariko mama yaranyitangiye nkabashima Imana cyane ababyeyi b'abamama bari hano Imana ijye ibaha umugisha narize ariko ngeze mu mwaka wa kane secondaire ncika intege numva birakomeye cyane kubera ikibazo nari nahuye nacyo cyo kuza kubura menerifari biranababaje cyane kuko njye nagiye gutanga ikibazo cyanjye muri leta mbabwira uko bimeze kugira ngo mbashe kubona ubufasha ntibyakunda kubera yuko ntago twabashaga kumvikana n'abayobozi nababwiraga mu rurimi mvugamo ntibabashe kurwumva ariko nyine bakajya bahora bambwira ngo ejo bigahora ejo ariko mu by'ukuri uko mwicaye aha ngaha ndabashimira abakozi b'Imana ko Imana ijya ibakoreramo hakagira n'abandi bantu mubasha kugira ngo nabo babone ubuzima buzima kubera ko mwamenye Yesu ndashima Imana cyane yuko umubyeyi nita ko ari nk'umubyeyi wanjye mufata nk'ari papa wanjye uwo bita More mumaze kumubona ndashima Imana ko Imana yamuvugiyemo akaza nawe akaba yagira ihishurirwa twebwe mu by'ukuri muri sosiyete yacu byari bigoye cyane kumenya Yesu cyangwa se uko wasangaga umuntu umubaza ngo Yesu ninde kumva ngo ni Yesu gusa ariko ntumumenye ariko ndashima Imana yuko ubu natwe twamaze kumenya agaciro ko kumenya Yesu no kumenya Imana ibyo byanyuze mu mubyeyi wacu More Imana imuhe umugisha
ndabashimira mwese by'umwihariko ntago ndi bufate umwanya muremure ariko ndabashimiye mwese umuntu wese ugerageza gukora ikintu cyiza Imana ijye imugiha umugisha kandi Imana ijye imwagura nawe ihaze kwifuza ku mutima we nubwo ndi hano nkaba ntumva sinavuge ariko ndagira ngo mbabwire yuko nubwo ntanabazi mwese gusa icyo nzi cyo nuko mbakunda Imana ibahe umugisha cyane cyane utagabanije kuko namaze kumenya agaciro k'urukundo Kristo yadukunze menya yuko uko abantu bose bari uko twese turavukana kandi twacunguwe amaraso amwe niyo mpamvu nanjye mbakunda nubwo ntabaza amazina ariko ndabakunda ndashimira umuryango wamfashije kuba nabona menerifare yo kwiga ndabashimira cyane no kuri Imana ibaho umugisha abantu badutekerejeho bakantekerezaho Imana ibaho umugisha kandi ndacyakomeza mbashimira murakoze cyane Imana ibaho umugisha ya musinga ari kuza uyu numwe mu banyeshuri bahagarariye abandi banyeshuri 25 batabashije kuboneka iyo biba byiza abanyeshuri 25 bari kuza kuko bose bafite benshi bafite nta bushobozi bafite bwo kwishyura minerivare bagiye bahura n'ibikomere byinshi cyane bijya bitandukanye abimana ishobora gushoboza kugira ngo dufatanye muri urwo rugendo mushobora kundeba nta kibazo kubera ko ni campaign izakomeza murumva izageza mu kwa 11 izaba ikorwa na True Promises na Open Air Campaigners ndetse na K Square so turifuza rero ko abantu bashobora kugira umutima bashobora kuzaza tugafatanya